nkunda bo mu muryango wa Padiri Mauri. Yezu Kristo akuzwe. Turacyakomeza kugendana mu gihe cya Pasika, twageze ku cyumweru cya gatanu. Ni ibintu byiza cyane, dukomeze rero duprofite iki gihe cya Pasika ntikidusige uko cyadusanze. Mu isomo rya mbere rero turabona ni mu byanditswe n'intumwa, intumwa zigenda zibwiriza inkuru nziza ahantu hose muri Aziya, kandi ikintu kidushimisha ni uko ntabwo bigeze bashaka gukora ibintu byose, kuko bazi neza yuko Imana igenda itanga ingabire kuri buri muntu wese, kandi buri muntu wese ashobora kugira akamaro. Bagiye rero bashinga izo za kominote z'abakirisitu, za kiliziya, noneho baza gushyiraho abantu basheshe akanguhe kugira ngo bagende bayobora nyine iyo miryango, izo kiliziya bari bagiye bashinga. Iyo bamaraga kurangiza ubwo butumwa barasengaga, bagasengera abo bantu, noneho bakabaragiza Imana abo bantu babaga bemeye. Natwe rero aho tujya mu butumwa, aho tujya muri za apostola zacu, twibuke yuko abantu tugomba kubaragiza Imana bo bemeye. Ntabwo abantu baza kureba twebwe ngo barebe ubushongore bw'abantu bavuga inkuru nziza, ahubwo abantu n'impano z'Imana, Imana ubwayo iduha. Kubasabira rero hanyuma tukabaragiza Imana abo bantu baba bemeye, niyo nshingano. Dusabira abantu, tubaragize Imana bemera, kuko Imana niyo gisubizo. Icyo ni icyane, nicyo dusanga mu isomo rya mbere. Twumve ko izira ntumwa zaratambagiraga zogeza inkuru nziza, zishinga za kiliziya, zitora abantu bayobora izo za kiliziya babaga bashinze, hanyuma cyane cyane ariko bagasenga basabira nyine abo bantu, bakabaragiza Imana nyine bo ubwabo babaga bemeye. Kandi bavandimwe, turabizi Imana twemera ntabwo ijya idukoza isoni. Tuyiragize rero, tuyiragize twebwe ubwacu, tuyiragize abantu Imana idushinga, abidutumaho bose tubaragize Imana bemera, kandi dusabe kugira ngo impano y'ukwemera yiyongere mu bantu, kuko nirwo rufunguzo Imana iduha kugira ngo tubashe nyine kuyivuga, tubashe kwigeraho. Ikindi rero twasanze mu isomo rya mbere ni uko iziriya ntumwa zagendaga zishima cyane, kubera ko umuryango w'ukwemera wari wafunguriwe n'abapagani. Bishima kubera iyo hari umuntu waje akajya kubatizwa agahabwa amasakaramentu, yari ari kure y'Imana, ntabwo ubwo byabura kudushimisha. Nimwibaze rero ziriya ntumwa aho zagendaga zizenguruka hose, zikabona umubare w'abemera uragenda wiyongera. Wavuye mu Bayahudi, uko kwemera ko wavuye mu Bayahudi kuragenda kugera ku bantu bose, noneho barishima cyane, kuko uwo muryango w'ukwemera nyine wari wafunguriwe n'abapagani, kandi koko bakakira ukwemera ku buryo bwo ku mutima, atari mu magambo gusa. Umuryango w'ukwemera natwe, amarembo y'ukwemera natwe yaradufunguriwe. Ntituyapfushe ubusa, dupfusha ubusa iyo mpano. Ukwemera ni urufunguzo, nahoze mbivuga, rutugeza ahantu henshi, rutuma twinjira ahantu henshi, kandi cyane cyane ufite ukwemera igihe cyose ahora yiragiza Imana, kuko aba azi neza yuko ariyo akesha kubaho, akesha ubugingo, akesha byose. Mu isomo rya kabiri rero naho twabonye Yohani intumwa yishima, abona isi nshya, abona ijuru rishya, noneho yumva uwamubonekeraga aramubwira ngo witinya, dore ibintu byose mbihinduye bishya. Tureke rero natwe umutima wacu uhinduke mushyashya, kuko Imana yarabidusezeranyije, kandi amasezerano yayo ntabwo ajya avaho, agumaho iteka ryose. Yezu tureka duhindure bashya,
nimba abivuga ntabwo ari ibikino. Dore ibintu byose mbigize bishya, ibintu byose mbigize bishyashya. Reka umutima wawe uhinduke mushyashya kubera ko wamenye Yezu Kristo. Hanyuma uko kumumenya bigere no ku bavandimwe bawe aho bari hose, kandi bibagirire akamaro. No mu ivanjiri rero turahakura ibintu byiza cyane. Burya hari ibintu umugambanyi adashobora kumva. Yuda ntabwo yahinduka mushyashya kuko umutima we wamaze kwifungirana mu bugambanyi. Ngo yarasohotse rero, hanyuma amaze gusohoka Yezu aratangira abwira ab'intumwa ibintu byiza cyane, amagambo meza kandi agera ku mutima. Yaratangira avuga ati umwana w'Imana yahawe ikuzo, kandi n'Imana ubwayo yahawe ikuzo muri we. Murabona, imbere y'ubugambanyi bw'abantu, by'umwihariko imbere y'ubugambanyi bwa Yuda, Yezu yahisemo kuvuga ibijyanye n'ikuzo rya se, ibintu byiza cyane. Burya ntabwo ubugambanyi bwiturwa ubundi. Ibyo ni byo twigira kuri Yezu Kristo. Yuda yarasohotse, ntiyashoboraga kumva ayo magambo y'ikuzo, ahubwo yashatse nyine, yakurikiye ibijyanye n'ubugambanyi bwe. Hanyuma Yezu aratangirira aganiriza be ku bijyanye n'ikuzo ry'Imana. Iryo kuzo ry'Imana ryagaragajwe na Yezu Kristo, kandi ikintu cyiza kitugera ku mutima ni uko iryo kuzo Yezu Kristo ntabwo agiye ngo aryiharire, arigire irye gusa, ahubwo yashatse ko natwe ritugeraho tukarisangira. Yaratangiye iryo kuzo ariha abamwumvaga kuko niho murage yabahaye. Hanyuma natwe twamumenye ku buryo bw'ukwemera, ku buryo bw'impano y'ukwemera iryo kuzo ry'Imana ryatugezeho. Murabona rero bavandimwe, dufite inshingano zikomeye zo kugaragaza iryo kuzo ry'Imana. Twarigaragaza dute rero? Yezu ubwe aduha uburyo twabikoramo. Aravuga ati kugira ngo mugaragaze ikuzo ry'Imana, nimukundane bamwe ku bandi nk'uko nanjye nabakunze. Urukundo nirwo rutuma tugaragaza ikuzo ry'Imana. Igihe cyose dushyira mu bikorwa iryo tegeko ry'urukundo, tuba tugaragariza isi yose ikuzo ry'Imana. Dukomeze rero bavandimwe, turyoherwe n'ayo magambo, turyoherwe n'urwo rukundo rw'Imana, turushyire mu bikorwa, dukundane nta buryarya, bityo iryo kuzo ry'Imana tuzarugaragariza buri wese. Imana ishyira aho tunyura, uwo duhura nawe, iryo kuzo zaribona. Ariko na cyane cyane urwo rukundo rw'Imana niturushyira mu bikorwa, nta kabuza natwe tuzahinduka bashyashya. Bavandimwe rero, dukomeze tugendane. Murabona, nk'uko isomo rya mbere ryabitubwiye, twumve yuko amarembo y'ukwemera dufunguriwe kubera ubuntu bw'Imana, kubera impano zayo. Twumve yuko twahindutse bashyashya, Imana yatugize bashyashya bihereye mu ijambo ryayo, no mu mpano bwite y'umuryango wa Padiri Mahuri twahindutse bashyashya, mu masezerano twakoze, mu bashakanye, mu bapfakazi, mu rubyiruko, mu basaseredoti, mu byiciro byose. Twese dushobora guhinduka bashyashya. Imana iduhindura bashya inyuze nyine muri izo nshingano yaduhaye, kenshi na kenshi nyine zinyura no mu masezerano twagiranye n'Imana ku buryo butandukanye. Kandi twumve yuko turi ikuzo ry'Imana igihe cyose nyine tugaragaza urwo rukundo rwayo, tukagaragaza nyine uwo murage Yezu Kristo yaduhaye, kandi uwo murage ukaba ariyo nkingi twishingikirijeho, twegamiye kugira ngo dukomeze urugendo rwacu rw'abakristo. Nk'uko bisanzwe rero, mugende mushaka amasomo y'uyu munsi, ariko cyane cyane ivanjiri nuko yanditswe na Yohani ku mutwe wa 13 kuva ku murongo wa 31 kugeza ku 33.
A, hanyuma tukongera tugahera ku murongo wa 34 kuzageza ku 35, n'andi masomo yose muyashake. Murabizi neza muri iki gihe cya Pasika dusoma ibyakozwe n'intumwa, tugasoma ibyahishuriwe Yohani n'ivanjiri ya Yohani. Iki gihe cya Pasika ntikirangire nibura tudasomye igitabo kimwe muri ibyo bitatu uko cyakabaye. Ndabakonseya, nabagira inama yo gusoma ibyanditswe byakozwe n'intumwa, kuko bigaragaza akazi intumwa zakoze, kandi izo ntumwa zakoze ako kazi, noneho imbuto z'ako kazi nizo zageze muri twebwe, twakira ukwemera, tugenda mu kwemera. Mukora ibishoboka byose rero twemere dutungwe n'ijambo ry'Imana, kandi kuko twemere ijambo ry'Imana ritugire bashyashya imbere mu mutima n'abashyashya inyuma, kugira ngo tugaragaze nyine ikuzo ry'Imana mu mitekerereze, mu byo mu mutima wacu. Imana ireba mu mutima, murabizi, mu mahitamo yacu, ariko cyane cyane iryo kuzo ry'Imana rigaragarire mu bikorwa byacu bya buri munsi, bitugaragaza koko nk'abantu bamenye Imana, bamenye urukundo rwayo, barushyira mu bikorwa muri uyu muryango wa Padiri Mauri. Mukomere rero, dukomeze tugendane, dusabirane, kandi koko twunga ubumwe mu rugendo Imana yashatse ko dusangira. Ushobora byose rero nabaho umugisha kandi abarinde, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mukomere kandi Imana ibabe hafi.